Iyi ni ya telefone Ariko imwe. iyi ntabwo ari iPhone. Ko ni ukuvuga ngo iPhone 16 Eh. ndaba nyifite ku itariki 25. Ko nawe urabeshya, uri Ko iyi ngiyi nayo iyiruta iPhone yawe. Dore abantu bari. Do zana hano. Siga, siga, siga. Nta muntu wadutiza amazi. Siga, siga, siga. Dutiza amazi mu ibasi. Siga, siga, siga. Badutiza amazi. Tuzanire amazi. Nazana amazi. Ariko wambeshye ko ufite iPhone, ntabwo ariyo. Hoya katuruka hoya roza sa iPhone. Inshinwa yawe. Hoya ntacyo. Iyi sa iPhone. Hoya reka hoya dore genda ndambitsemo. Nawe Tereka hasi, tereka hasi. Tereka hasi. Ntabwo ariko yari icanye. Oya yihamagara. Eh? So ufite nimero yanjye, mpamagara. Oya mpamagara, mpamagara. Urutelefone rwawe nirupfa nubimbaza. Ntabwo mbikubaza. Njyewe Urutelefone rwawe mpamagara. nirupfa nubimbaza. Njyewe mpamagara. Irasona mu mazi. Mpamagara ndanayitabira mu mazi. Irasona. Rwa siga ibirago irimo kwitaba. Sanga wanditseho Patrick Channel. Wowe urimo kuvuga ngo iki? Nanjye ikiremo se. Nimukajyanye na ba bantu. Irita iPhone yawe izo ngizo giciro 20. Oh, muri cya kiganiro twakoze ko nabonye abantu muri gereza mwari mufunganywe ari benshi ra. Muri comment barimo. Ngo nambaraga. Baragusuhuje guys. Nambaraga costume. Oya reka. Ahubwo niyo ngo niba ngo wari umuvugizi w'iki. Njyewe reka no kuvuga ngo hariya W'ikipe, niho nari hariya. mfite imirimo myinshi, nabaye na perezida w'ikipe, nabaye n'umutoza, nabaye n'umuhuriga. Wari Nisiga n'irangi Reka. kugira ngo mbe. Nabonye abantu bakuzi kabisa bakwita Kabila. Muri Kabila Harya bundi. ngo barubatse izina. Kabila niyo mazina yanjye. Kabila ni ukuvuga ngo niryo zina ryanjye rya nyaryo. Noneho inje banyita Big Boss. Big Boss ndikoresheje Kabila baravuga ngo yarapfuye. Ndavuga ati sinakwitwa amazina y'umupfu. Big Boss rivaho. Nyamabondo barinyiteye kwa X-Large. Ni wo kwizina. Ni wari inyise. Ex yaje niwe kwisinya Nyamabondo. Allo. Bite? Igo. Urinde? Umukozi wa RIB? Niba ari umukozi ndi hehe? Ndi kurya nyuma. Niba barimo kunshaka se nayo batuma. Urasa ku ntego mani. Kuri salo niyogoshesha. Shamani ndakwiyamye shani bereye mu kazi. Yes, nizere ko mumeze fresh sana, mumeze neza cyane. Mwebwe mwaba mudukurikiye mu bice bitandukanye. Nitwa Patrick the Entertainer, as we proceed to give out unity. Ni None TV, nakubwiye ngo niba utarakora subscribe kuri None TV uri mu bihombo. Mwabamotari mwe, None TV niyo yonyine ubu ngubu iguha show umunsi ku wundi. Nta na kimwe kigukiza, ibintu byose bimeze fresh sana. Niyo channel irimo kurebwa yonyine mu gihugu. Nyarukira ufata telefone yawe uyishyize mu mufuka, ongera uyifate ujye kuri None TV ukore subscribe. Yitwa Nyamabondo Stay aka Papa Mudigi. Papa Mudigi muramubona haje yishowe umunsi wasubiye ku jezi. Hoya ni ukuvuga ngo narindi narurebye ni nkaho narindi relax. Relax. Urumva ruvaga rero ibintu bashimwe n'Uwiteka. Umuntu abagize gute? Relax. Ubwo no kuvuga. Nyine uvuga ngo ni nko kwenjoyinga. Kwenjoyinga. Gace gace urya ufata akayaga. Yes. Ni fresh sana, komeze neza. Ndashima Imana. Amaribori di. Ni ukuvuga ngo biba bigaragara ko nkibyibuha. Uracyabyibuha. Amarabara kubyibuha. Ugiye uyongera. Ariko ubu jya ushonje bimera bite? Sha nicyo kintu cyane nshima Imana yandenze inzara. N'ubu mvuye hano kuvonyera agasamaki. Ubona agafi karambitsemo. Karambitsemo. Yambajije ati turakoresha iki? Nzamura umutwe ndatekereza ndavuga ati agakoko. Agakoko. None ubu nsigaye narabonye n'imirimo ya YouTube. Igize ubusigaye ndi n'umworozi. Oya kuruzi. Byashara byavuye nsigaye ndore ni nsigaye ndagira n'inkwavu. Utaniza tuzakorera ikiganiro. Mfite inkwavu nyinshi. Uzaza urebe. Zingahe? Ni 5. Ikibazo ikiganiro tugikora ndi cy'inkwavu kandi cyo kivumbuye. Goya ntago ari wo kivumbuye. Ejo turagikora. Oya nkwavu. Ku nkwavu zanjye. Nanaziragiye. Unanaziragiye. Izira nanyumva. Uraze uzivugisha ururimi se? Inkwavu se? Inkwavu ni paka ururimi. Wapi? Agabana nyine muri batunga imbwa nkabona bazivugisha icyongereza. Eba imbwa se imbwa rega imbwa zizi ubwenge. Uzi ko imbwa barazirusha abantu benshi ubwenge. Wese nurimo. Oya kintu cyahise kinzi ubwenge ku kirusha ubwenge kurusha ibiri ni ihene. Ihene. Buriya ni ubwenge cyane. Buriya ihene yo mu mujyi. Ibirusha umuntu wo mu cyaro ubwenge. Ni mu mujyi se niyo mu cyaro zitandukanye? Ziratandukanye. Gute se? Neza kugira ngo wemere neza mu mujyi ziba zikata mu mujyi ikabizi no kwambuka. Zeze ko baziciye. Ariko umuntu wo mu cyaro kugira ngo azambuke umuhanda kuva agera ari hakurya abareba acyarungarunga. Ameze atya. Kambwira abakunzi banjye noneho. Aka kabakuru imwe agenda wiremaza. Wana kuntu ugenda witambika ukuntu wiremaza. No kubera Imana. Ariko nanabyibushye. Ko nuko yahindutse. Nuko usigaye ugenda nyine byahindutse akaboko utikoraho. Wagenda weteka. Niba ari sida yakuze. Mfite igihe ri hano do. Ni sida. Ubona ko n'iminwa yawe igenda ishya. Oya iminwa ni aba Chris Brown. No soko irimo gushya nawe tuvuye kurwaye. Iminwa niyo igeze nirimo kubikora muri iyi. Yeba. Nyama wamamagaye. Ubushize narababwiye mbabwira ngo nzagaruka mfite telefone nshya. Iyi ni ya telefone imwe. Ati ntago iPhone. Ko ya no kuvanga iPhone 16. Ndabonye ifite ku itariki 25. Ko nawe urabeshya Roma. Ko ya iyi ngiyi nayo iyiruta iPhone yawe. Dore abantu bari. Do. Zana hano. Siga. Nta muntu wadutiza amazi. Siga. Dutiza amazi mwibase. Siga. Badutiza amazi. Tuzane amazi. Nazane amazi. Ariko wambeshye ko ufite iPhone ntago ariyo. Ko yakaturuka yari sa iPhone. Ishinwa yawe. Oya ntacyo. Iyi sa iPhone. Oya dore genda ndambitsemo. Tereka hasi. Ntago ari twari icanye. Oya ihamagara. So ufite nimero yanjye mpamagara. Oya mpamagara. Urutelefone rwawe nirupfa nubimba. Ntago mbikubaza. Njye mpamagara. Irasona mu mazi. Mpamagara ndanayitabira mu mazi. Irasona. Siga ibirago irimo kwitaba. Sasa Patrick Chano. Wewe urimo kuvuga ngo iki? Nanjye ikiremo se. Nimukajyanye na ba bantu. Byo iri telefone yawe izo ngizo giciro 20. Nyama wiciyemo telefone yawe. Kandi iri mu mazi. Nanayihagararaho, nanayigendaho, nagira gute. Aziramo telefone goko. No kuvuga ngo telefone. Kandi iyi niki? Subibona. Nagize ngo iPhone irimo iracamo nyine. Kwekana niyitabe kugira ngo urebe. Hello Pazo. Yewe. Uri muranyu? Ndakumva. 5-5. Dore uyisubijemo. Oya majya mbereka yuko twebwe Imana tugira uburabo. Twebwe tuba turenze. Turagoye ikiganiro mu mazi kugira nemere. Oya nudushaka tuba tunayikoreye. Kosha Patri nabuze ko nyamara ariko hano basaba kora. Nota kwavu yemera ko roze kwiruka hano rano. Nazanye ruta iPhone. Ni ruta iPhone. iPhone yanjye nawe ruta profile ariko. Zana ngari ushyiramo ndamoka. Ashasiga. Iyi se ko nayiguriye ko wayihawe. Nta muntu wayimpaye. Nagiye kwigura mu mujyi nangiye. Wewe gusanga. 140. None kandi bagiye kubona n'indi iPhone. Ubu no kuvuga iPhone niza niyo ngiye kujya nkoresha akazi. Wewe ushutisha ibiganiro. Cyane. Nayo ndabifite mu rugo. Kubera kamera. Phone yanjye nayo ni waterproof. Kamera ari ibiganiro dusigaye dufatanya dusigaye dukora kamera ntabwo mu muhanda. Iyo ushaka kujya gukamera mu muhanda agafone tugaterekaho. Oya ugiye gukamera gutya mu muhanda. Uhita ubanza kubisaba ku irembo. Kandi ku irembo bakukubita iminsi hagati y'5 n'7. Ariko agafone vuba murajya hehe? Mpereza byari yanjye sha. Telefone yanjye yitwa Tecno 40. Ni ukuvanga iyi telefone. Ni generator Ben tuyikoresha. Ni generator Ben. We none se akoresha Tecno. Nimbere y'Imana. Nuzoza akoresha iPhone gute? Asinyamo. Nushaka kuyironga. Bataje ko hano ndemetse. Yo. Kubanga imirimo yemewe nango imirimo shimwe niwe utakumona ngo akantu. Nenge muri pusire ndayijyana. Uyimanukana mu mazi hasi. Mu mazi hasi. Nkifotora ndi mu mazi hasi. Nana recordinga ndi mu mazi. Namo. Ariko se ngibi wayironze nkuko baronga ibitoki. Sigaga kakamwe bacagingira. Do. Muze singibi ngo hari ariko se shambwebwe rero mwaranyobeye. Urimo urashyira amazi muko bacagingiraho. Oya mukabuno kayo. Murengo wica nk'inza. Singibi se. Urimo uradahira mukabuno. Oya singibi. Iyi Tecno ubango ni muri iyi myaka no kuba ni njya muntu wayiguze bwa mbere mu iduka. Bakizifungura. Urimo urayironga. Ndimo singibi. Do. Do. Singibi se. Hari ikindi kintu ushaka? Tatugeshe kwe. Hano mudatsinzwe. Ubu muri comment no murongera hiki ko bwajyaga mwirirwa muntuka. Narinzi ko rugiye guhita ruzima. Telefone? Ntago yazima ubure niyo nayitega ikamyo. Ubu ushobora kuyikandagira hose? Nakareka ntago bibaho. Ibi biro byawe byakandagira kuri telefone. Ubutaha. Nayiteze ikamyo ejo. Ikamyo y'ikiyeho. Barukateho. Niyo konyine. Agaki. Ugikateho niyo We badushyiramo iyawe. Ko shayo ugera ko. Yanjye narayigurega we warayihawe. Nayihawe nande? Nase kuki batagwa ngurusha umunwa? Ko batagwa ngurusha umunwa? Kuja nabo gisiga gukora kuri televiziyo. Niba ari televiziyo ukora niba ari iki? Radio yitwa Fine FM. Ni ukorera se? Serious? Ahubwo nzagutumire ryari? Uze kuri radio twatwike. Wowe nushaka uzambwira ejo. Waza da. Twakubita abana kaganira. Nyamondo bwa mbere ageze kuri radio niko tuyitire bayitwa. Nyamabondo. Tubipanze ryari? Twakubite. Ubutaka muri iyi minsi. Umunsi kwa mbere arya? Ejo ntago nzakora. Ejo ntago nzakora. Kuwa gatatu nibwo nzakora. Tugakubite kuwa kane cyangwa ku isaha cyangwa ku cyumweru iminsi. Aho ushaka ntacyo uzambwira. Telefone wayikuye 440 ugura telefone. 440. Ugura telefone. Ugura telefone. Umaze kurengwa. Oya no kuvanga ikiza cy'iyi telefone. Aka stand ndakibagiwe. Aga stand. No kuvuga ngo n'aga stand kayo. Ku buryo uko bitaho ukajya unakaraga. Uroza no kuza kureba kuri Nyamabondo. Niyo nsigaye nkoresha. Dore n'ubu barimo baraguhamagara. Uzara umuntu urimo kuguhamagara. Arabibye. Ariko abantu bahagaze hariya hageze uza nawe agashyira mu mazi. Kube abone se babigerageza. Mwera nawe ushyira mu mazi. Ariko se nta nubwo inyerera. Hoshi kandi ariko se. None n'amayinite ni ubuntu. N'amayinite ni ubuntu. Paka igihe nzapfira. Sara sobonye ko nkwamagaza 7 7. Hari jya amahugurwa bakataba. Ni n'ubwa mbere nyibonye. Hari jya amahugurwa bakataba ngo niyo kwa shitani se. Ubwo ugiye kumuhamagara. Kugira ngo twumve gataza. Reka ukabona nawe ukajya mu mazi kakaziba. Reka. Mbonye udahiramo ndika. Nta kintu kuvanga byarakemutse. Akajya shima Imana pe. Ahantu Imana yakuye naho ugeze shima Imana. Nta muntu wiyaminiye ngo azashyire mu mazi turebera. Zana iyo matushi yawe rero kongera kwitabasha. Umuntu wiyaminiye aze dushyire mu mazi rero turebe. Wengeye niyo ndimo kurikondigisha. Ngwino ushyiremo turebe. Kandi arimo guhamagara. Guhamagara avuze ngo telefone yawe yapfuye. Nanjye nushyiremo iyawe. Dore telefone ngiyi dore imirakora. Vayo ugihamagara uri kudasoneramo. Sha iyi mikino mwayiretse. Karya nyambwira bano bantu ibi bintu ko babyishe. Ujye babwiye. Sijye njya ngo bari sinaje kubikosora. Cyanya mama ni murabishyira ku murongo. Ubu sara no baravuga ngo iki? Umwe harya bamwita nde? Umwe wejo bundi haradukwepagara. Umukata. Twaraguye arambwira ati umukata twakoze ikiganiro cyanyu ugigenda. Mbwa ati Nyamabonda ranse. Atari utuntu yambwiye nikangamo. Ariko namenye ko ayo ngo utamuzi neza ari umuntu wamukubwiye. Oya ndamuzi neza bihagije buriya. Nzi naho yakoze hose. Ariko yarambujije. Twahura arambwira ati rwose mbabarira nushaka ujye umbwira. Yesu yambwiye ngo ko ari umuhungu ngo yakoreshaga ngo. Oya nta muhungu yakoreshaga rwose genda amukoresha hehe. N'umukobwa n'umugore we ndamuzi. Yaryaga. Ariko si paka yarambujije. Ambwiye ati jewe Nyamabondo ati nagutinya. Natwe twakoze ikiganiro. Yarambwiye ngo niba ari ugusatura ngo niba ari ngo urabaga. Ndavuga ati sinzongera. Byagiye buryo kigera. Ubu twabaye n'inshuti ntabwo tubwakira atampamagaye. Ariko nari ry'umukada kabisa tumusuhuza. Nabo muri cya kiganiro twakoze ko nabonye abantu muri gereza mwari mufunganywe ari benshi ra. Muri comment barimo. Ngo nambaraga. Baragusuhuje guys. Nambaraga costume. Oya reka. Ahubwo niramvuze ngo niba ngo ari umuvugizi w'iki. Jewe reka no kuvuga ngo hariya nari mfite imirimo myinshi nabaye na perezida w'ikipe nabaye n'umutoza nabaye n'umuhuriga nisiga n'irangi kugira ngo mbe nabonye abantu bakuzi kabisa bakwita Kabira muri Kabira bundi Kabira niyo mazina yanjye Kabira n'uvuga ngo niryo zina ryanjye rya nyaryo noneho inje banyita Big Boss. Big Boss ndikoresha Kabira bavuga ngo yarapfuye ndavuga ati sinakwitwa amazina y'umupfu. Big Boss rivaho. Nyamabondo barinyiteye kwa X-Large. Niwe kwizina. Niwe ari inyese. X-Large niwe kwise Nyamabondo. Byayo n'urya ari sawa. Nari nzi ko rero waryiyise. Oya ntago ari njyewe. Rero ubu ndimo nariyise nzovu. Ariko nsanga yararifashe. Nshaka kwita goriye. Nsanga goriye ngo ni wa wundi ufunze. Goriye wese. Ntuzafata ku mavuta. Gorira. Rukora rero ubwo mboraho mpera ndavatira kanitenya nabanje kwita gikeri frog. Niryafata. Oya frog ntago ryigeze rigira. Noneho niyita Nyamabo, bahita banyita Nyamabondo muri rusange. Tuhita turira n'inyama. Ese iyi telefone yashobora kumara igihe kingana iki mu mazi? Paka n'ejo bundi. Nongo iyo ugiye kumesa nayo yo kwirukanka ushyira mu muceri. Oya. Reka. Akanyama tuvugisha kuri peshima Imana. Je nta kintu. Ugeze wikura inoti ya 500 ukagura telefone. None se ubu se ufite nkangahe kuri konti? Kuri ma niwe wowe ufite yonyine. Niwe wowe ufite yonyine ariko baravuga cy'umutima utsaka amatagura mu itabi. Kandi akanyama hano nta mibare wagizemo nubwo ari ayawe. Ariko cyari kwemerera telefone muri diaspora. Uzi kamubaze. Oya kuvuga ngo telefone ndagaruka mfite hanga kuri ku matariki 25 27. Rero mfite iPhone 16 nshya. Do n'imbere y'Imana mfite machine nshya. Telefone wagiye imyaka wambeshye. Oya none se dore abantu bari ubimbeshye imyaka. Tureke byo kwiposita. Iyi ngiyo ubushize nako nari mfite imwe bita mano y'inanga. Imwe bita ngo ituka gacezi. Burongera. Wabanje ikwiye kuri iPhone 5. None kugira ngo wemere imwe The Ben yahaye Nzovu. Iyi ngiyi ku byiciro 40. Oya sikari ya 40. Ibihumbi? Oya. No kuvuga ngo bayikuye mu iduka ricyashya barayimuha uriya muyoboke yongeraho senkani ayamuha gutya mu ntoki Nzovu arayamaze amaje kuyamara. Ama telefone mwana senkani. Ni ibihumbi senkani. Bari bamukoreye ubwo no kuvuga ngo nuko Nzovu atabika afite inyatsi. Ko si uyitera buriya. Naraye none mbonye ahantu yakoze ikiganiro yarerembuye ameze atya. Ariko Nzovu araza gusanga ntarwo Nzovu anyanga. Reka. Ahubwo no kuvuga ngo ni kwa kundi wowe. Ahubwo ibintu bya telefone tunabivaho kugira ngo twiye kwa kano kanzo. Kano kano ka telefone. Hari abantu baza kugutuka Nyamabondo uri muri ishongora ati wazanye atari kugura telefone bakwemereye ubuntu none uguze 400 ubwo nta kindi wayakoza. Reka bano bantu rero baranyobeye. Niba uwo muntu agiye kuma iPhone 16 hakazamo na machine. Imirimo yashimwe n'Uwiteka sha. Akagona machine. Oya nuko no kugira ngo wemere. Ngo urabona ko ibibazo nimeze nkaho bimigize bimeze do barongeye barampamagaye. Akabaga buri segonda. Ako muri akatwumva. Allo. Bite? Igo. Urinde? Umukozi wa RIB. Niba ari umukozi ndi hehe? Ndi kurya nyuma. Niba barimo kunshaka se nayo batuma. Urasa ku ntego mani. Kuri salo niyogoshesha. Shamani ndakwiyamye shani bereye mu kazi. Subiza. Sabuburoro. Wetsa kuriza wakapfa we. Mukozi ari bukoresha Tigo. Jatazi uko ugize kabisa. Arugizemo ubwoba. Oya? Arugizemo ubwoba. Umva ngusobanurire. Njyewe iki gihugu turimo. Yego. Iyo kintu cya mbere nicyo gihugu cya mbere cyubahiriza uburenganzira bwa muntu. Iki gihugu turimo niyo cya mbere gikurikiza amategeko. Bafite procedure bakurikiza bagiye kumpamagara. Kandi nta RIB yaguhamagaza Tigo. Ntago ibaho. Ni rubona umango RIB byibura ifite nimero imwe. RIB ifite nimero mbi windi wenda wavango ni 82 wenda 20 cyangwa 40 ariko ubundi RIB bigomba kuba ifite ibyibura 8230. Kose shareba sha. Ngo ni kuri salo niyogoshesheje. Ntago wishyuye se wagiye utishyuye. Ko ya no kuvuga ngo kubera ko nari maze iminsi ntayo nari nigiriye ahandi kandi umunsi wanjye wari uyu babageze ngo buri iyi munsi babanyibutse. Bose bakagushira ubuntu. Ko ntago ari ubuntu. Aramuntu ugoshora ubuntu ariko ni 1000 da. Bakoshera 1000. Banyagoshera 1000. Okay. Nyama ubwo rero tayari bya telefone byo ubwo ubutaha na iPhone. Ubutaha na iPhone. iPhone nazitunga ari ebyiri. Nazitunga ari ebyiri. iPhone nkatakiramo SIM card ya MTN. Ziraza ko muri za mango nk'abandi ba boss. Ese umudamu wawe wazamuhaye? Nta ntore se umudamu nimushaka nzamugurira iki? Uzitunga ari ebyiri. Telefone zihenze gutyo zose ari ebyiri. Ni iz'akazi. Kimenye ni iz'akazi. Nyamo ibintu bimaze gukunda. Bigoye ariko se tujye tuvugisha ukuri. Ni ibiki bitatu wishimira? Nagezeho. Ni byinshi. Cyambere. Ni byinshi cyambere. Kuba mbana n'abantu neza muri societe. Ariko uruvuga ngo rimwe na rimwe ntago imbogamizi zibura. Bitewe nuko nyine iyo umuntu agenda atera imbere hari ababa bagomba kubirwanya. Ari nabo bagomba kubyishimira. Nshimira n'abafana banjye bankunda kandi bankurikirana ahantu hose ngiye. Ni ibyo ngibyo ko nanjye nta muntu ukiyireba. Ariko ntacyo ipfa kuba gusiriho. Ngo cyo tayireba. We yabura bitebwa. Kandi bino birese ko abanyabigira igihe. Ari igihe zibura. Abyo niko kuri kabisa. Kabisa. Yitwa Nyamabondo Stay. Yitwa Nyamabondo TV. Nabonye abantu batubwira ngo nakora ico no yangu ugivuga naha ngaha. Warabonye muri comment. Ubwo rero munyarukire kuri Nyamabondo TV mukore subscribe. Yitwa Nyamabondo TV turamufite hano kuri None TV. Ubwo ariko kandi abagenda bahana ibiganiro kuri channel ye rwose nta mutima mubi naho mwanyarukirayo.